Noneho uyu munsi garaboneka, urumva ko twigenje. Muta. Oui. Bimeze bite se? Ça va. Uri mu kazi se? Cyane. Mba nkarimo cyane. Muta, ko nashaka unjyana ku ruganda se? Twagenda. Chéri, bushizeho amazi y'ubugari hari akagenzi nari mbonye. Muta, nibutse ko mfite amahigare, reka nigendere. Ibaba we, aho umutindi yanditse n'iva koko. Uri kugenda se? Nkarimo cyane. Bimeze bite se? Ese muta, ko nshaka ko ungeza hariya haruguru, bimeze bite? Sister wanjye. Hariya haruguru mu Biryogo. Harya hariya mu Biryogo nta polisi ibamo? Muta, ko mbajije gutyo, nta byangombwa ugira? Nyine ikibazo, impamvu mubajije gutyo ni uko mbona urimo babiri, kandi urabizi gutendeka ntabwo byemewe. Urarengereye, urarebye usanga ndimo babiri kweli. Nakubwiza ukuri, ariko urimo babiri nyine. Rwose pe, ntabwo nakugezayo urimo babiri. Ese muta, wantwaye ukareka urwenya aho ngaho? Oya, ariko ntabwo ari urwenya rwose, ntabwo ari comedy ndi gukina. Oya, ntwara. Ibintu mvuga ni ukuri. None ntabwo ushaka kuntwara njye gushaka undi? Ariko hari ukuntu twabigenza. Kubera urabona nyine gutendeka ntabwo byemewe, nta kuntu twashaka undi mumotari tukakugabagabana tukagutwara uwa babiri, ko aribyo byaba byiza, ko ari nabwo polisi itatwandikiye. Ah, muta, muhanze ahari warasaze ubundi. Oya, Ubasha ndi gutwara muzima abagenzi? rwose, ndi muzima. Urantwara cyangwa nigendere? Ndabona nazi ukuntu umeze kabisa. Nta kintu, icareho nyine, icareho mpfe guhanyanyaza ndebe ko ndakugezayo, ariko urampaye ababiri, urampaye abantu babiri ubwo ngubwo. Mbwira niba utantwarira 1000 nigendere ayumva, ariko turi Oya, biga. icareho turebe, icareho turebe kurajya. Erega jya umenya ko turi Icareho ijima. turebe. Ariko Oya. ntabwo ubona umuntu ugiye gutwara. Oya, ariko ubu se umuntu w'ibiro 50 Oya, nawe w'ibiro igihe 5 umurangana? Kibazo. Ubu twibiye mu mibare. Urumva ndi munini cyane se? Oya. Ndahagarara moto. Uragarukira. Uragarukira aha. Ndaviramo hano moto. Singira wese uhakugejeje. Wumvishe se nafite ibiro bike? Oya. Ariko uzi ko nari ngiye kugutura hasi wa mugani? Cyangwa ntabwo uba wariye moto, ntabwo uba wariye banza. Oya, ibiryo biheruka kuboneka kera, mu muhanda byarakaze. Mbona uri bonso amaye. Ah, mu muhanda byarakaze, ntabwo ibirayi bikiri kubonekera. Ntabwo mukijya N'ibiboneka neza. biri kuboneka ari dukeya. Amaye. Wowe nyishyura nk'uwishyura ideni ry'inzu. Amaye moto, ko mbona si imifuka yampaye rwasaba izi motari, uzi ko nayataye? Oya da, nizere ko uri kwikinira comedy. Yari arimo da, yampaye nka motari. Urakomeje se? Reka. Yesu we! Uranyishyura da. Moto do nawe. Oya. Byakubaho. Oya, ntabwo byavamo wa mukobwa Nakoresheje we. Nizere ko uri amafaranga. kwikinira, ariko buriya. Mwese moto, biragenda ute ko Oya. nabuze ko? Ibintu uri kuvuga njyewe ntabwo ndi kubyumva, menya Ni ahari. ukuri, ntabwo nkubeshya. Amafaranga yawe maze nkimara kugutwara nahise nyabarira, ubu umugore yavuye kwikopesha ifu y'ubugari, ubu si ibyo bintu uri kuvuga birava. Nawe ikoreremo ubyumve none. None uri Urumva kugira ntabwo tubigenze gute? ubeshya. Ese wowe nawe ushobora kujya ahandi ukibeshya? Ariko abatekamutwe muragwira ye. None tubigenze ute moto? None uri kutuya tubigenze gute? Ni uko nyishyuranye. Mwese mota, waretse tukajya hariya tukiyeranja, ko nta mafaranga mfite. Ararara, ariko reka nkubaze, wagize ngo biriya bintu bikoraga umuntu atariye? Oya, ihangane, nese nabigenza gute? Ubu ndahangaha amara ari kunagana mu ipantaro, inzara yanyishe, nurangiza unkoreshe biriya bintu, biriya bikora abanyamurengwe. Oya, ndagufasha, ndagufasha. Oya, uranyishura. Oya, tugende twiyeranje. Bya ivi na ivi uri kuzana, oya, ibyo bintu by'amashyamba se habamo matora, reka reka. Nese mbigenze ute moto? Umva rero wa mukobwa we, njyewe ibyo bintu uri kuzana ngo iki n'iki, njye nitinyiraga n'abakobwa, ibyo bintu ntabwo mbibagamo. Njye ntabwo mbibagamo, umugore wanjye ntabwo namuca inyuma. Ahubwo umva, niba ubuze amafaranga n'ubundi singwanaga, ibintu byo kurwana nabicitseho. Ugiye kumpa nimero yawe, nzaguhamagara, n'utakoresha ubunyangamugayo ngo unyishyure, tugahura, nzahita nkupakira buzigo nkutendeke. Ahubwo se wumva ko uvuze akantu keza, reka nguhe nimero. Yawe ndibuze umpamagare. Kuguhamagara. Utinya gusunikira. Umenye ko ubu ngubu ugiye gutuma amara ariko arara anagana mu ipantaro kubera inzara. Sawa, nese ugiye he? Ngiye kureba wa mumotari wantwariye moto, amaze iminsi atari kuverisa. Hari umumotari wagutwariye moto? Hari umumotari wantwariye moto muri iyi minsi, ntabwo ari kumverisa Nese ko utari neza. warabimbwiye? Ntabwo ndimo kumubona. Nari nzi ko bize, ntabwo wajyaga umubona aza hano. Ariko nshaka kujya kumera nkamenya ikibazo yagize. None se wowe ufite gahunda ki uyu munsi? Sha, uyu munsi se ngiye kujya hariya hirya gato, nimvayo ndahita njya mu turimo two mu rugo. Yego. Okay. Tugende se. Waba ugiye, ngewe ndaza nyuma. Ndaza nyuma, hari utuntu ngiye Nese kuba ndimo ndagusiga? gatoya. Nta kibazo, nese ko tugiye atari hamwe. Sha. Ariko hari ikintu nibutse. Wibutse iki? Utwo tuntu twa aho hantu wari ugiye, ugire vuba ucunguze uburyo umwete. Harya urasubira mu kazi? Mu kanya nimvaho ndahita njya mu kazi. Oh, okay, ndabanguka. Ndahita njya mu Noneho kazi. Banguke rwose chérie, ngaho ugenda rero. Yego. Umunsi mwiza, turaza gusubira. Sigara amahoro. Sawa sawa. Bye. Sawa kabisa. Ndagutwara pe, ndagutwara, ariko mbere y'uko ngutwara Nyine tugende, none se urumva? Oya, ntabwo twagenda tutabanje Ko kuganira. n'amasaha yageze mwa mwarasha. Ufite sangahe kuba ugezeyo? Sha, turi 11:30 kandi. Oya, ntabwo twara ntakuganirije, ubwo se twazongera guhura ryari? Ariko hari ibintu ntari kumva neza rwose. Umuntu muhe moto yanjye, ntegereze ko mverisa mpebe kweri, turaserera tu. Ntabwo ngiye ndimo kubyumva ukuntu. Sinzi kabisa. Buriya ntureba. Moto winkoraho. Oya, kugukoraho biremewe, nturi kureba buriya? Iki se? Reba nk'ubu aka gapositeri bafashe. Ah, izo ni positeri za kimotari, ibyo ngibyo ntabyo nzi. Uri kumva ukuntu uri mwiza? Oya, winkoraho, vuga utankoraho. Harya Iki? nari nibagiwe. Ugomba kuntwara. Moto, motari. Chérie, nawe wahageze. Bimeze bite? Meze ça va. Ushaka kuntwara moto n'umugore se? Bose nyine twari turi kugira nyine. Mwe muri kugira moto? Nari ndi Ese kugira ngo wantwaye? mutware nyine, ntago nari ndi kumutereta. Ko nabona gukandakanda se, iyi ngiyi wumva wabonaga ari Oya, intoki? hari ukuntu intoki zibaga ziri kukujya, ukavuga ngo nyine kwa kundi Noneho nyine umuntu muraziranye. akagira kumwe bagiraga. Naho ubundi nta bindi naringamije. Icyo tukiveho, amafaranga ya moto yanjye ndayakeneye. Amafaranga ya moto se? Mm. Aha wa mugabo we, wahora wera mu gitondo wagira ngo nahuye n'umwaku, wagira ngo nahuye na nyirahuku. Dore nari kukuverisa muri kiriya muri uyu munsi, ariko natwaye umugenzi, nize gucya mutwaye. Ubu tuvugana ubu nabwiye n'umugore ngo atereke amazi y'ubugari, ariko nyine ubu ashobora kuba yayahojeje akayakarabya abana kuko Iyo ni imitwe. ni mu muhanda byanze. Ni imitwe, iyo ni imitwe. Naho ubundi ntabwo ari ugukwambura. Hashize igihe kingana iki utama veriso? Oya, musubize, musubize. Nyine urumva, harenzeho ibyumweru 2. Mota, reka nkwereke ibintu byiza, ntabwo tuvugana ibintu byinshi. Mpa amafaranga cyangwa umvire kuri moto. Ibintu ni bibiri. Gira vuba. Ugomba kuyimuha, ugomba kuyimuha. Oya, ibyo ntabwo twabyihanganira. None se bose, uyu ni umugore wawe? Hoya, ni uwawe. Yego. Kandi uyu munsi kashobotse. Mota, reka nkubwire, uyu ni umugore wanjye. Yiveho ahubwo vuba. Ijoro uyu munsi ringuye. Iki ahubwo ryakuvuyeho kera. Gira Moto, vuba. reka nkubwire, urampa amafaranga, uramvira kuri moto. Oya, Nyine, ntabwo. uretse twumvikane. Urampa amafaranga cyangwa urayivaho? Ndayivaho. Urayivaho mota? Uretse. Urayivaho mota? Oya, Uranyishyura naduhereze cyangwa na ntabwo kasike, unyishyura? ahubwo n'ingofero. Eh? Byose twabivamo. Uranyishyura? Hoya nyine. Rega nta soni rega. Ubundi ufite angahe? Nta n'igipfumuye. Wajya guma amafaranga Oya, agomba neza, uboneze. kubiduhereza byose na moto. Tuvugana, nta n'igipfumuye mfite. Nta n'igipfumuye Nta mfite, ahubwo n'igipfumuye mfite. kanyibwirize nyive. Eh? Saa 10 Oya, niba vuba. utaraverisa. Gira vuba vuba cyangwa ureke. Urisubiraho, urisubiraho. Ariko isubiraho iki? Urisubiraho mota. Moto, urashaka kuntwara umugore ukantwara na moto? Oya. Kwanza ibi ntibyana. Oya, iyo myenda ntabwo Iyi myenda yayisize. ntabwo. Ariko boss nyine. N'inkweto. Wawumbwira ni iki? Aka ni agasuzuguro. Boss, ariko nyabuneka. Aka ni agasuzuguro sha kitazi. Boss, Karama we. Erega. Kwesha maneno, fana mari. Navanemo, ariko ase yigize ibiki Nizi ubundi? zijyanisha. Zose tugomba kuzitwara. Mugingo utazi no kuberisa moto, ahubwo akirwa gura inkweto Wowe igihe nziza. baguhereye moto birirwa bambwira ngo baguhaye Nizi moto. zijyana imbere. Ntagende se Kwesha nyine. maneno. Ay. Uyu munsi wazindutse. Eh, chérie. Utambwiye ko nambaye impindurize mwa. Wambaye impindurize kuri subscribe kuri iyo channel. Eh, twaryamye twibagirwa ibyo ngibyo.